iba ari inyanja iteye ubwoba ntukabona abantu basamba burya basamba bafite ibintu bari guhunga byinshi bari kubona noneho rero tuhageze Yesu arambwira ati uhagaze hano ku nkombe turahagarara tuhagaze niho abakiranutsi bafitiye amahirwe kurusha abanyabyaha buriya abakiranutsi bafite amahirwe muri cya gihe ari masambagurika cyagiye yinjira muri koma abona abadayimoni bazamuka abandi bo bari kubona ururembo rukinguka burya gupfa nubwo twese dupfa kimwe tukava mu mubiri kimwe ariko aho tuba turi gusiganirwa haratandukanye ibyo bantu baba banareba tubona biratandukanye noneho rero no kwinyanja rupfaho bitandukaniye nubwo iki gitabo ntiwambwiye ngo ni icyanjye arambwira ngo ni icyawe none se ko kirimo imirimo y'amoko abiri iyanjye ni iyihe itari iyanjye ni iyihe yari abiri kubera iki imwe yari iteyeho amave cyangwa ivivuye indi itavivuye iriho utudomo dusanzwe ndabona yose ntabwo ari iyanjye arambwira ati ni iyawe none se ivivuye ni iyande itavivuye ni iyande arambwira ati yose ni iyawe arambwira ati rero reka mbanze ngusobanurire impamvu iyi mirimo harimo ivivuye n'itavivuye arambwira ngo iyi mirimo iteyeho amave ni imirimo myiza wakoze yo gukiranuka ijuru riyiteraho ve nk'imirimo izagenda iguherekeje arambwira ngo iyi mirimo itavivuye ni imirimo mibi wakoze ijuru yitesha agaciro ni nkaho bagashyizeho towa iyi ngiyi izahira muri iyi nyanja uri kubona arambwira ati nkange rero ikinzanye nk'umufasha wawe nzanye kino gitabo uri kubona bagushyiriyeho ibyuma birebire binini byambukiranya hejuru ya Yorodani ariko uri kwibaza ngo se ingazi ndagenderamo zirava he izi ngazi rero ziraboneka zite izi ngazi zigiye kuboneka muri iyi mirimo iri muri kino gitabo imirimo yose vivuye cyangwa iteyeho amave niyo igiye guhinduka ibingazi wambukiraho ujye ugenda ndajya nsoma umurimo urajya uva muri iki gitabo uze witere kuri bya byuma barambitseho hejuru ukandagira aho ugende gutyo kugeza igihe wenda uzambukira Yorodani ubwo ntihari abasigaramo nabyo turaza kubireba igihe n'ikitatubana gikeye imirimo wakoze myiza imirimo nakoze myiza ubwo umurimo umwe ni ingazi imwe donc ni nka esikariye wenda sinzi niba ni nka esikariye uwa kabiri ni esikariye uwa gatatu ubwo ni igiti kitambitse ugomba kwambukiraho irangiye utaragerayo twaba twibuze reka tubanza tuganire ku bindi byabanje nabyo turabigeraho ubwo ndakomeza ndagenda tugera ku ngazi ya 5 ngeze ku ngazi ya 5 umurimo wa 6 n'uwa 6 n'uwa 7 ntago yari ivivuye yari iriho utudomo awusomye aho kugira ngo uvemo ari icyuma uza ari urudodo ese urudodo warusudira ku byuma bikemera wapi wanaruhagararaho se nta nubwo wanaruhagararaho noneho rero wowe aho kugira ngo uze ufate kuri cya cyuma nk'uko indi yose yagiye yiteraho cyaraje nticyafata ku kiburyo mu gihe cyatambutse ngo kijya no ku kibumoso kiba gikoze muri ya nyanja ari rwa rudodo se ari rwa rudodo narwo ruraza rukora kuri cya cyuma cy'iburyo bya byuma birebire rukoraho ntirwafataho mu gihe rwakambukiranyije ngo rujye gufata no ku kibumoso ubwo turi hejuru y'inyanja ruba rukoze mpagaze ku ngazi ya 30 nyirizina Yesu kuko yasigaye ku nkombe na marayika isoma imirimo yasigaye ku nkombe numva Yesu asifuye marayika aramubwira ngo rekera aho gusoma imirimo hari icyo nshaka kwigisha Mukarugwiza Tamari hagati mu nyanja ndamubwira nti ni wowe wabimenya mwami arambwira ngo genda umbwirira abantu uzasanga ngo umuntu ugeze muri Yorodani hagati imirimo ikamubana mikeya na yayindi ahagazeho iramubenura agasanga se Satani ngo abo nibo bagera kwa Satani ikababwira ngo namwe mugeze ino muje kwisasira inyo mukiyorosa izindi abo ni ba bantu noneho wenda reka mpite ngusobanurira n'abo bantu bamanuka ari bandi aba bantu Yesu yarambwiye ngo aba bantu bamanuka bageze muri Yorodani hagati ni abantu ze ku nyanja rupfu nageze ahantu tugeze nageze ku nyanja sanga ni inyanja ngari kandi ndende sinashobora kumenya ibirometero bigeze byaba ujya kuzimu cyangwa se umurambararo wayo cyangwa ubugari bwayo ni inyanja hejuru iba ifite ishusho y'umukara bino bicu bigiye gutanga imvura kuno biba biri gusa niko nayo hejuru bisa ariko hasi nyirizina ukabona na amazuku y'umuriro ukabona hameze sinamenya nabigereranya n'iki
ukabona n'umuriro, ubona ari inkongi y'umuriro nyinshi, ntabwo ari inyanja nk'izi zindi tubona, ahubwo hejuru nyine ubona horoshe wako gahuke k'umukara, ukabona ni nk'ibicu bigiye gutanga imvura, ariko hasi ukabona ni wa muriro w'ikibatsi mwinshi cyane, mwinshi. Kabino biva wenda nko mu birunga, mu birunga wenda niho njya mbona bimena, ukabona biri kwaka ukuntu biriya, ubifashe ugafata ukabisasa nk'ahantu bikaba bihari bihora byaka kuri iyi, nabyo niko nabonye hasi haba hameze. Noneho kandi nabonye ari nini cyane cyangwa ari ngari cyane, ari na ndende cyane ku buryo naho twese uko twisi turi twamanukiramo ntabwo iyo nyanja twayuzura. Bivuga ngo ni inyanja ngari cyane kandi ndende, ntashobora kumenya ibirometero biyigize. Iba ari inyanja iteye ubwoba, ntukabona abantu basamba, burya aba basamba bafite ibintu bari guhunga byinshi bari kubona. Noneho rero tuhageze, Yesu arambwira ati uhagaze hano ku nkombe. Turahagarara, tuhagaze niho abakiranutsi bafitiye amahirwe kurusha abanyabyaha. Buriya abakiranutsi bafite amahirwe muri cya gihe arimo asambagurika, cyagiye yinjira muri koma, abona abadayimoni bazamuka, abandi bo bari kubona ururembo rukinguka. Burya gupfa nubwo twese dupfa kimwe tukava mu mubiri kimwe, ariko aho tuba turi gusiganirwa haratandukanye. Ibyo bantu baba banareba tubona biratandukanye. Noneho rero no kwinyanja rupaho bitandukaniye, nubwo uriya n'ubundi rwa rugendo twakoze runo rwose twakoze, nta munyabyaha urukora, nta bagenzi bajya mu ijuru barakora. Noneho rero tugeze kuri ya nyanja rupfu, Yesu Kristo iyo uhageze arakubwira ati buhagaze. Turahagarara, duhagaze yahise ambwira ati reka nkubwire ibigenga iyi nyanja. Arambwira ngo iyi nyanja ubona iteye ubwoba, iyi nyanja ubona igira amategeko. Arambwira ngo mu mategeko agenga inyanja ya Yorodani, ariyo nyanja rupfu, nta kintu kihanyura gihetse ikindi, nta bwato buhanyura, nta cyombo kihanyura. Biriya bica mu zindi nyanja hano nta kihanyura ngo nubuze ngo nuhagera wowe uzatega, wapi, nta kintu cyo gutega gihari. Ndavuga nti yego. Arambwira ngo mu mategeko ayigenga rero, kuko nta kintu gihanyura gihetse ikindi, n'umuhogore uhageze atwite arabanza akabyara, agasiga uruhinja ku nkombe, agakomeza hejuru y'inyanja ku giti cye. Nta mugore uvuga ngo azahambutsa uruhinja afite mu nda. Uruhinja ni ku giti cyarwo, umugore ni ku giti cye. Ariho uzabona n'umugore wabyaye cyangwa ufite abana ahagera, kuko nta kintu cyanyura gihetse ikindi, abana arabasiga ku nkombe yikomereze ku giti cye. Uzajya ubibona cyangwa se wagiye ubyumva cyangwa wagiye ubibona. Ushobora gufata umumama wenda agiye kwa muganga kubyara, akagerayo akabyara abana babiri cyangwa umwe, yahagera yamara kubyara kumva arakubwira ati ngiye bye bye, ngiye kwiyambukira Yorodani. Aragiye ibera ararijyanye, ariko ba bana arabagusigiye. Iyo ari umugabo wenda utazi ko kuri Yorodani nta kintu cyanyura gihetse ikindi, ahita avuga ati aba bana nabo yabajyana arabansigiye ndabagira ne, ibera ararijyanye ansigiye abana babiri cyangwa batatu, ubu se ndabagirane. Kavuga ati nawe yaba yarabajyanye bakajyana nawe, kubera ko nta kintu cyanyura gihetse ikindi, ntago uyu mama yabajyana, agenda ku giti cye, n'abana be bakazahanyura ku giti cyabo. Yesu arambwira ati wabyumvise? Ndavuga ati nabyumvise. Arambwira ati rero utega amatwi, ukomeze urebe n'amaso, ukomeze urebe ibyo ngiye kukwigisha. Yesu rero amaze kunyereka amategeko ayigenga, amaze kumbwira ati nta kintu cyanyura gihetse ikindi, amaze kumbwira ati umugore uhageze atwite arabanza akabyara, yarangiza kubyara agasiga umwana, amaze kumbwira ko nta mugabo uzanyura ahetse umugore cyangwa umugore uzahanyura ahetse umugabo, yarangije kumbwira ibyo ngibyo, arambwira ngo ukomeze witegereze urebe. Nahagaze umwanya muto turi kumwe, arangije arambwira ati rero witegereze. Ndangije nditegereza, ngiye kumva numva arahamagaye, ahamagara mu ijuru mu rurimi ntumvishe, ntashoboye kumenya niba ari Icyarabu cyangwa ari Icyongereza cyangwa ari Igifaransa. Amaze guhamagara, ahamagara mu ijuru. Ngiye kubona mbona hamanutse abamarayika babiri bamanukira aho twari turi. Mu kumanukira aho twari turi, nagiye kubona mbona umwe amanukiye iburyo bwacu, undi amanukiye ibumoso. Abo bamarayika bamanutse bamanukanye ibyuma birebire binini. Bamaze kumanukana ibyuma birebire binini bigaragara nka bya bindi biba ugiye gukora nk'urwego, hari ibyuma cyangwa ibiti birebire bishyirwaho, noneho hakaboneka n'ingazi zijyamo hagati. Ibyo bazanye rero ni ibyo birebire binini,
tuvuge ko wenda Yorodani, sinzi niba ndabona uko ndabishushanya hano, tuvuge ngo wenda Yorodani yahoreraga imanuka gutya. Noneho njyewe ndi kubona abaririmbyi hakurya ya Yorodani, ni ukuvuga ngo baririmbyi n'ubundi buri kubabona uri kubareba. Noneho ubwo niba abandi se mwahuye mbere cyangwa wenda abari abandi ari undi mutwe, ntekereza ko ari babandi bari baje n'ubundi kundirimbira muri cya gihe nari ndi muri ninjiraga muri koma. Yego. Noneho rero ubwo nababonaga hakurya baba bari kukuririmbira bakomeza kugukumbuza rwa rurembo. Noneho Yesu ubwo turahagaze ku iyo nkombe, abamarayika bamanukiye umwe iburyo n'ibumoso. No kuvuga ngo ibumoso byanjye hari marayika afite icyuma, n'iburyo hari marayika ufite icyuma. Yorodani iri guhorera imanuka gutya. Noneho njyewe ndi kubona abaririmbyi hakurya iri, kugira ngo nambuke birakwiye ko nyura gutya kugira ngo ndenge Yorodani. Noneho marayika waje rero ari w'iburyo yari afite icyuma, akimanukanye ahita ishyira kuri ya nkombe, hamwe hatwegereye nyine, hamwe duhagaze ku nkombe, kikambukiranya kigafata iyo babaririmbye bari. N'uw'ibumoso nawe ahita arambikaho cya kindi yari afite, kiva ku nkombe aho turi kiragenda gifata ku nkombe yo hakurya. Bisa naho bagiye gushushanya rwa rwego. Bisa naho bagiye gushushanya rwa rwego nabonye. Noneho bamaze kubishyiraho bahise bigendera, badusigaho ndi kumwe na Yesu. Bamarayika bamaze kwigendera, na Yesu nawe asigaho kw'iyo nkombe, arongera arigendera, nawe aragenda asubira inyuma gatoya. Mu gusubira inyuma njye nasigaye kw'iyo nkombe njyenyine, cyakoze hari ibyuma bashyizeho, ariko ntabwo nzi ndi bunyure, niba ndi bunyure ku cy'iburyo, niba ndi bunyure ku cy'ibumoso, ntabwo nzi ahantu nyirizina ndi bunyure. Ariko nabonaga nyirizina ari uko nacamo hagati na hagati ya bya byuma, ariko barasa n'abashushanya urwego, ariko ingazi ntazirimo. None izi ngazi zirapfa, umuntu ashobora kugenderaho akandagiraho. Noneho ndibaza, none ndagenda gute ko ntarabuca kuri kiriya cy'iburyo cyangwa ku cy'ibumoso, ko nakagombye kunyuramo no hagati, ko aribwo ndahinguka kuri bari abaririmbyi, ndagenda gute uru rugendo narugenda gute? Mu gihe nkibaza ibyo, ntabwo nari nzi ko ijuru rifite abakozi benshi. Mu gihe nari ndi kwibaza ibyo, nagiye kubona mbona haje undi mumarayika. Umumarayika aza atwaye igitabo kinini, aje arambaza ngo mugenzi ujya mu ijoro ni karame, ese ufite ikibazo k'urwo rugendo? Ndavuga ni ngo reka nze mbigufashemo, kuko ari njye mufasha wawe. Ndamubaza, ni wabaye umufasha wanjye kuva ryari? Arambwira ngo nabaye umufasha wawe kirya gihe wavaga muri Yorodani, umaze kubatizwa, umaze kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, wahise uhabwa marayika mugendana. Impamvu mvuga ngo ijuru rifite abakozi benshi, reba abantu bose babatijwe bakemera Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, kuba buri wese afite marayika bagendana. Nasanze ijuru rifite abakozi benshi. Ijuru rifite abakozi benshi. Nubwo batubwira ngo nidukorere Imana tukabyanga, burya gukorera Imana ni inyungu z'umukristo ku giti cye, naho ubundi ijuru ryo rifite Imana yifite abakozi benshi. Ni ukuri gukorera Imana ni inyungu zacu, kudakorera Imana ni ibihombo byacu. Hari igihe ugera mu rusengero cyangwa mu materaniro bavuga ati muzamurire Imana icyubahiro, kuko umuntu yaguze taci vuba, kuko yicaranye n'umukobwa bakundana, bakaba bari kwiberanira utwana two mu jisho, wenda undi ari muri taci. Muhe Imana icyubahiro, ugasanga nta mwanya. Mukomere Imana amashyi, ugasanga nta mwanya. Ariko njya mbwira abakristo nti mwabikora mutabikora, mu ijuru ibizima n'abakuru bihora biyikubitira imbere bivuga ko ari yera. Kubikora ni inyungu zacu, kutabikora ni igihombo cyacu. Ijuru ryo rifite abakozi benshi. Abo marayika rero ngezeho yari afite igitabo, arakirambura, ambwiye ko ari umufasha wanjye.